Gwasa yasimbukaga. Ngo magura gasobana. Ariko mu byukuri ngo nta nubwo yasimbutse aho ngo yarimo aragenda ngo yamweye vino. Kuki nyine haravuga ngo nuko ngo umugabo witwa Gasabe ajya kwiha umubyizi mu rugo. Ngo ajya kwiha umubyizi ibi ngibi ni ibintu byanditswe n'abakorosayi b'icyo gihe aba ngo Sabe ngo yasimbutse ngo amagura asubira mu nda ubwo bavuga ngo yasimbutse ngo ibere rya bintu aho bavuga ngo yasimbutse kwa makuza uyu musamariyakazi ngo yari ahari ejo bigahinduka uyu munsi kandi ikaba bimeze neza ejo bigahinduka na buri kise mufite mamiko amfitiye byinshi Imana igufitiye byinshi mu kiganza kiwe ineza ye narayibonye babishaba ngose ineza ye narayibonye babishaba ngose muri imihanda narayibonye babishaba ngose ineza ye narayibonye babishaba ngose mu bihe bigoye narayibonye shaba ngose ineza ye narayibonye babishaba ngose ineza ye narayibonye babishaba ngose ngo ineza ye narayibonye ngo narayibonye babishaba ngose ushobora kutumva ubusobanuro bw'iyi korasi ushobora kutumva uburemere bwayo ushobora kutumva ikishatse kuvuga ariko nitumara kurebera hamwe ijambo tugiye gusoma muri aka kanya uraza gukura kandi uraza kwibuka ahantu wavuye tudatinze rero tugiye kwigira hamwe ariko nagira mbanze mbabwire ukuntu gahunda y'amateraniro ukuntu imeze tugiye gusoma turaza gusoma muri mu gitabo cya Sabe turaza gusoma muri Sabe twumve ibitangaza byamubayeho twumve umugisha yabonye niwe waririmbye ikorasi amaze guca mu bibazo byinshi cyane amaze guca mu bibazo akabura ukuntu yabigenza ariko akaza kubivamo nyuma niwe waririmbye ikorasi tugiye kurebera rero hamwe iryo jambo nyuma yaho turaza worship team iraza kuturirimbira ikorasi ariko turi no mu mwanya wo gutura nihangane turaza kujya muri uwo mwanya wo gutura handi satani aza akajya mu mitima y'abantu bakinangira bagashaka gutunga ingwara mu mifuka yabo nihuse rero nagira ngo twakire diakoni nkuba gwino hano agiye kudusomera ijambo ryiza ry'uyu munsi uyu munsi uraza kuba umunsi w'umugisha uraza kuba umunsi udasanzwe dusomere muri Sabe soma muri Sabe rero kugira rero hano ku murongo wa mbere ibice bitanu umurongo wa mbere manake muri Sabe ibice bitanu umurongo kuva ku murongo wa mbere haravuga ngo yego rimwe biba bimeze nabi ejo bikamera neza komeza kandi hari igihe bimeze neza ejo bikamera nabi ngo kandi ngo hari igihe ngo bimeze nabi ejo bikamera neza aya ngaya ni amagambo yakundaga kuvugwa n'uyu mugabo turimo turareba hano witwa Gasabe yabayeho hagana nyuma y'umwaduko wa corona yari ahari nibwo ibigeragezo byamubayeho komeza nuko bamwe barandika ngo umugabo witwa Gasabe asimbuka igipangu aravunika ngo noneho ngo umugabo witwa Gasabe hano nuko duhereye ku murongo wa gatanu ariko hejuru duhereye ku bice bitanu ariko hejuru ku bice bine
kubice bine haravuga ngo nuko ngo umugabo witwa Gasabe ajya kwiha umubyizi mu rugo ngorangire ngo ajya kwiha umubyizi ibi ngibi ni ibintu byanditswe n'abakorosayi b'icyo gihe abantu bamugiraga ishyamba ego komeza nakibwo barongera abandika ngo amaze kwiha umubyizi yaciye umugore we inyuma aba asimbutse igipangu aba barandika ngo avunika ivi abandi baravuga ngo amaguru ngajya munda ye uretse gatoya ngo noneho ngo ubundi iki ano kubice bine ni bice byanditswe kino gitabo cyanditswe n'abantu batambonaga neza abantu bamugiraga kuko uyu mugabo yari umugabo ukomeye muri icyo gihe yari umugabo ukurikirwa n'abantu barenga miliyoni bamukurikirana kandi aba bandi bo bakamugirira ishyari bakavuga ati ese ubundi uyu mutsindwa n'imana ni iki gituma atera imbere kuturusha noneho rero ngo bamuhimbira inkuru baravuga bati uyu mugabo reka tumwandikire inkuru ngo yaciye ngo umugore w'inyuma ngo ajya kugira gute ajya ufata akabyize okay urakoze cyane komeza hasi no ariko nanone hari umurongo hano utubwiye ngo bamwanditseho inkuru zitandukanye ubundi hari igihe kigera abantu bakakuvugaho inkuru ngo yarasimbutse ngo amaguru ngo arasobana ariko abandi batumvaga kimwe n'ibyo ngibyo baravuga ati ngo yarasimbutse ngo amaguru ngo asubira mu nda komeza abandi baravuga ngo yasimbutse kwa makuza ngo amaguru afata ku mutwe munyumvire bisa bino bintu murimo murabyumva ngo bamaze kubona ngo ukuntu uyu mugabo arimo arabakorana ngo baravuze ngo reka tumuhimbire inkuru noneho kubera ko ngo nta nkuru yari iriho yafatikaga ngo bamwe baravuga ngo yasimbutse kwa makuza ngo amaguru ngo agira gute ngo aravunika akora ku mutwe bagenda bamuhimbira inkuru nyinshi cyane komeza nuko abandi baravuga ngo nigishake gipfe ngo nigishake gipfe hari igihe twatangiye turi imikorere tuvuga ngo ineza y'imana ngo narayibonye ano magambo ndagira ngo muyumve neza ngo nigishake gipfe yego nuko abandi bakomeza kumwandikaho bavuga ngo ubundi cyajyaga he cyica umugore wacyo inyuma komeza nuko haboneka umukarisiya witwaga ndimbati ngo yari umugabo wo muri icyo gihe ngo yanganaga nka Goliyati yari afite inda nini yari umugabo mbese mugari ufite ubutumburuke bunini cyane maze ngo avuga ngo iki ndimbati aravuga ngo cyaramfungishije cyanjyanye mu nzu y'imbohe ye ngo uyu mugabo witwaga ndimbati yari yarigeze kugirana ibibazo na Sabe ngo maze ngo Sabe amujyana mu nzu y'imbohe ariko noneho uyu mugabo aza kumvikana avuga ati Sabe ndakubabariye ariko burya hari igihe ugera mu bibazo ba bantu ngo bari barakubabariye ba bantu ngo baguhaye imbabazi bakagaruka bakavuga ati se sha wambwawe ngo nari narakubabariye akakubwira amagambo kandi ngo yari kubabariye komeza nuko haza kuboneka umufarisayo kazi umusamariya kazi munyangano nuko haza kuboneka umusamariya kazi aza avuga ngo uyu mugabo mumureke nta cyaha yakoze burya hari igihe kigera abantu bakose abantu barimo baguhaye urw'amenyo ariko hakagira umuntu umwe uboneka agasobanura ukuntu ibintu byose byagenze akakurenganura umuntu woherejwe n'imana nuko umusamariya kazi aravuga ngo ni iki kibereka yuko yasambanye hari ibimenyetso mufite yee kandi ngo uyu musamariya kazi we yari ahibereye ubwo bavuga ngo Sabe ngo yasimbutse ngo amaguru asubira mu nda ubwo bavuga ngo yasimbutse ngo ibere ryabereye aho bavuga ngo yasimbutse kwa makuza uyu musamariya kazi ngo yari ahari ngo urangije ngo araza aravuga ati ese ubundi uyu mugabo mwamubonye sambana aravuga ati nyamara uyu mugabo izi nkuru bari kumwandikaho baramubeshyera ngo ahubwo ngo uyu mugabo barashaka kumusenyera komeza ati ibyo byose muri kwikora uyu mugabo ntabwo mwamushyira hasi nimumureke ntimugashake guteza urubwa abantu ye ngo ibyo murimo murigira byose murimo muramuvuga nabi ngo ariko muri kumuteza urubwa ngo mumureke n'ubundi ntimwamusenya noneho ngibi ngo byakubitanye n'uko hari abantu yari afitanye nabo ikibazo ngo bitwaga ba bigi ngo noneho ngo bahita bamwangira icyo
abantu bahita bazamukiraho. Yego. Nuko uwo musamariya kazi aramufasha aho yarari aramutsindagiza maze amujyana mu bitaro. Nuko uyu musamariya kazi ubundi yarahibereye ubwo Sabe yasimbukaga ngo magura gasobana. Ariko mu byukuri nta nubwo yasimbutse aho ngo yarimo aragenda ngo yanyweye vino. Ngo Sabe yari yanyweye vino ngo ariko abantu ngo mubonye ngo ari hasi ngo baratekereza baravuga bati buriya ngo yasimbutse amagura arasobana. Ngo ariko ngo uyu musamariya kazi ngo abibonye ngo amugirire ibambe aravuga ati reka mujyane mu bitaro. Amujyana mu ivuriro baramuvura. Yego. Igice cya gatanu niho ngo kigarukira. Igice cya gatanu. Okay. Twihuse. Urakoze cyane njya kwicarira diakoni. Urakoze. Ikintu sinzi niba rino jambo ribageze ku mutima, sinzi niba muryumvishe neza, ariko ikintu nshaka kugaragaza ahangaha, ikintu dushaka kugaragaza ni uko hari igihe kigera Imana ikagira gutya ikakwereka ineza yayo. Hari igihe kigera Imana ikakwereka ineza yayo, akaba ari nayo korali twatangiye turirimba tuvuga ngo ineza, ngo ineza ye ngo narayibonye ngo ababisha bangose. Uyu mugabo rero amaze kugera muri ibyo bibazo byose yararimbye aravuga ngo ineza ye. Ineza ye, narayibonye ababisha bangose. Ngo muri iyi mihanda ngo nabonye ineza y'Imana, ngo narayibonye ubwo abantu bari kunyota, ubwo bamvugaga, ubwo bavuga ngo naciye ngo umugore inyuma, ubwo bavuga ngo nagiye ngo kugira gute, ubwo bavuga ngo nasimbutse ngo amaguru ngo asubira mu nda, ngo nabonye ineza y'Imana. Nabonye ineza nawe hari igihe kizagera ukabona ineza y'Imana. Hari igihe abantu bagushokamiriza bakakuvuga bagutera amagambo ariko Imana ikigaragaza. Twihuse rero tugana ku musozo wa worship team igiye kutuzamurira gakorasi twinjira muri wa mwanya mwiza uri wa mwanya mwihangane tugeze muri wa mwanya mwiza wo gutura. Ku buhanga bw'ibyuma badufasha bakerekana ahantu ituro ry'ishimwe. Hica ariko nanone mukazirikana ko uyu mwanya ni wawe ni Satani amanuka akaza mu mifuka y'abantu, akaza mu mitwe y'abantu, akaza mu mitima y'abantu akavuga ati hoya ntago ntukore ikosa ryo gukora mu mufuka wawe, ntukore ikosa ryo gushyigikira uyu murimo. Satani akigaragaza. Ubwo rero tugeze muri wa mwanya mwiza, ntuze kumva ijwi rikubwira ngo byihorere, kuko iryo jwi ni irya Satani. Ese ubundi mubona uyu nguyu atari umurimo turimo turakora? Erega uyu murimo icyo ugamije ni ukugira ngo abantu bige, kandi nibarangiza kwiga banagire gute, banishime. Amen. Seke. Worship team. Ibyo ntunze ni byawe, nanjye ubwanjye nduwawe, na buri kize nkufite mwami ko umagije, na buri kize nkufite mwami ko umagije. Ibyo ntunze ni byawe, nanjye ubwanjye nduwawe, sengufite mwami ko umagije, naburiki mwami ko umagije. Ibyo ntunze ni byawe, nanjye ubwanjye nduwawe, naburiki sengufite mwami ko umagije, na buri kise mufite mwami ko
ibyawe ibyo bintu uyemera urya ari yu ufite ikintu uyu munsi ukaba ugifite ejo ukakibura nk'ibyo umugabo yakunda kuvuga yaravuga ngo uyu munsi yabimeze neza ejo bigahinduka uyu munsi kandi ka bimeze neza ejo bigahinduka na buri kise ngufite mamiko umagije uyu mwanya tugeze muri wawundi satana amanuka akaza mu mufuka w'umuntu akavuga ati hoya akaza mu mutima w'umuntu akavuga inangire hoya ntugire ikintu ukora erega uyu murimo turimo turafasha wa janti komedi no kugira ngo dutere imbere duheshe imana icyubahiro kandi n'abanyarwanda tubashimishe muri rusange ese ni iki gitumye winangira umuti iryo jwi rikubwira ngo wikora mu mufuka wawe uryihorere iryo jwi imana kubwira ngo ngo isakoje yawe ikora mu yihorere iryo jwi rimara kubaza kubuza gukanda akanyenyeri ryihorere iryo jwi ni irigushuka iryo jwi ni irya satani iryo jwi ridashyigikira ibintu byiza ni irya satani kandi ubu hari abantu bari kuvuga ngo ubu ni ubutekamitwe ubu ntabwo ari ubutekamitwe uyu nguyu ni umurimo ni umurimo amfitiye byinshi Imana igufitiye byinshi mu kiganza kiwe harimo ibyiza gusa binezeza umutima harimo ibyiza gusa binezeza umutima amfitiye byinshi mu kiganza kiwe harimo ibyiza gusa binezeza umutima iyo ufashe ukuboko kawe ukakurambura ugatanga ukagira neza imana iguhereza ibindi bintu byinshi imana irakongerera imana isubiza ahantu ukuye imana ikugirira neza ese kubera icyo ushaka kwakira kandi utajya urekura ugomba kurekura kugira ngo wakire abantu bose twabanye muri amateraniro imana ibahereza umugisha imana ibahe umugisha mu bintu mukora byose kandi buriya ngo nugera mu bibazo imana ikakugira neza ntuzibagirwe ibyo ngibyo yagukoreye amen munsuhurize mu rugo mubabwire ngo jantara abasuhuza kandi mubabwire ngo nta handi hantu bakwiye kurebera ibintu bishimisha umutima binasekeje atari kuri janti komedi hahirwa abantu bakoze subscribe kuri janti komedi kuko aribo bazaseka imana ibahe umugisha Asarema Isi shasha Komasi